Hello my people, ngira ngo uyu munsi mwari mubutegereje muri benshi ni ryajanwa rya Ndibano competition subwa mbere ibaye ahubwo ni ku nshuro yaryo ya kabiri. Nize neza ko rero muri buri kurikire ngira ngo nkuko bibona inyuma yanjye abana abitabisha nkabona benshi cyane. Icyashimishije nuko harimo n'abana b'abakobwa abasore byatari. Just utumva ko nyine nawe iyo ugeze anga impano ukagaragaza impano yawe kabone niyo utatsinda ariko haba hari abantu babashije kubona impano yawe. I was spending my money, oh, my money. Be ndagukunda oya oro wanje gusa sinizera ko nugize indwara z'umutima untera zidahati zigutsira Njyewe ndashaka gusimba mu rwego rwo kugira ngo rwabuje mu Rwanda rumwe n'amahoro tubikora mu buhanga Bizikanci ibihumbi nkayiha igihumbi amaniga ibihumbi agasara. Before I shine at daybreak, they pull was the hit, while they show was the V. Uri inzozi zanje zakumunwa ese mbyite paradiso singitandukanye umunsi n'ijoro kuko nibanira n'akazuba ziravuga ama bitch baby wibihora kavu fatira isomo wumve ko gupima rap ku biro bikorwa n'abasozi kose babitojwe igabiro amazina yabo ni nawuyeza kandi uwayize akanagira agahinda numva dukaze ko ntatwumvaga igihagaze inkumba z'amarawundi sinabaze nagutangiye tugihagaze urumuri yarumurikira runyereka inzira imvana mu mwijima genza apfa nzakira gusa sinzarira nigayo kwarika aho sinzatinda ndabizi nziruka iminsi zicuma abanzi bisu Many times iyo mfite faranga mba ndi superman barandeba bagashega mba ndi ku gashayini baratwenga gusaba nawe niko bayarya baranshimagiza nkasengera ndetse nkanakubitwa ubu nize kugenda slowly